ni iki rero wakora kugira ngo wa muntu ukunda cyane wa muntu ushaka cyane utaguhamagara kenshi nkuko byifuza utakwandikira nkuko byifuza utagusohokana utaguhakeya yongera kugarukira abone yuko uri umuntu bikwiriye kandi nawe ibyo agukorera bikunyure iyo rero bimeze gutya ushobora kuba wowe niba byarakubayeho cyangwa se niba muri iyi minsi uri muri situation nk'iyi ngiyi iyo bimeze gutya hari igihe uba waramubwiye uti rwose ibi bintu ndabona birambangamira cyangwa se ukamubwira uti ntabwo nibaza niba ukinkunda urankunda koko none se niba unkunda kubera iki utajya unyandikira none se kubera iki mesaje nkwandikira utinda kuzisoma cyangwa se uzisubiza utinze agatangira kuguha nyine ibisobanuro birumvikana akakubwira ukuntu ababuze niba ikintu cy'uko abatazibonye n'ibindi n'ibindi kandi rimwe na rimwe wowe ukabibona yuko mesaje atayisomye kandi ari online noneho ukumva ugiye gusara ukumva umutwe ugiye guturika hari igihe rero mwarabiganiriyeho mubaza uti kubera iki kubera iki urankunda cyangwa ntabwo unkunda akakubwira ati rwose ndagukunda bikagucanga bikakuyobera hari igihe umara kubimubaza akamara nk'icyumweru kimwe yarisubiyeho ariko nyuma y'icyumweru kimwe ukabona birarangiye ukabona ntabwo bikimeze nka kwa kundi ndashaka kukubwira ngo wikongera kubimubazaho wikongera kubimubazaho kuko icyo cyo kubimubazaho bituma amera nk'aho umushyira ku nkeke ngiye kukwereka ibintu bitanu ukora noneho nawe ahubwo agahita atangira kwisuzuma agahita atangira gusubiza amaso inyuma agahita avuga ati uyu mukobwa kandi arancika uyu mukobwa kandi umenya atakinyishimiye uyu mukobwa kandi bla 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 noneho bigahita we bimuha gutangira kwitekerezaho no kureba ibyo akora agatangira guhita ashyira kuri gahunda ibyo yagukoreraga bitabaye ngombwa yuko atekereza ko wamushyize ku nkeke icya mbere rero ni uko wowe umuha igihe cyo kwisubiraho kandi iki gihe cyo kwisubiraho kibe nibura kiri ari igihe kiri hagati y'ibyumweru bibiri cyangwa bine donc half kwezi mu kwezi ko kwisubiraho uko kuntu akwitwaraho gutyo uvuga uti bingeza ahangaha niba atisubiyeho ndabivamo kuko hari igihe wanga kuva mu rukundo ariko ukarugumamo ari urukundo rw'intica ntikize cyangwa se rutagira naho rugana ugasanga ni rwa rukundo rusa naho rugutesha igihe kandi washoboraga kuba uri mu bindi bintu muhe rero igihe cyo kwisubiraho kandi mukumuha igihe cyo kwisubiraho wowe mubwira ngo nguhaye igihe izo ni ingamba uri gufata wowe ku giti cyawe kumuha iki gihe rero bizatuma wowe wishyira mu mahoro w'imahoro mize wishyira mu mahoro utangire gukora ibintu nkawe koko ntukore ibintu nk'umuntu uri kwiruka inyuma y'umusore yibagize kwa kundi wumvaga mwenda gushwana cyangwa se wenda kubivamo cyangwa wenda guturika iyibagize kwa kundi wumvaga atakigukunda usubire muri mudu ube wowe kuko kuba wowe bimwibutsa wa muntu yakunze uko ameze icyo rero izaba ari step ya kabiri izaba ari intambwe ya kabiri bityo rero ugomba kwiyibagiza kwa kundi wiyumvaga frustration kumva wenda gupfa kumva wenda gusara kumva atakigukunda kumva uzabaho gute nakwanga n'ibiki n'ibiki ibyo byose byiyibagize hanyuma wibuke kuri umuntu ufite agaciro gakomeye kandi kuri umuntu ukwiriye kubukundwa wandikirwa uhamagarwa uhabwa keya kutari umuntu ukwiriye kuba uri mu gahinda ko kwiruka inyuma y'umuntu ibyo bifate gutyo wongere uzuke wongere ube wowe mwiza wo mu bihe byawe kuko iyo ufite ubwoba bwo guterwa akadobo iyo utangiye guhora umuhamagara buri kanya ubabaye wibaza ese urankunda koko ese koko kumbo n'ibi n'ibi ibyo bituma uba umuntu uteye kwiheba nari ngiye gukoresha ijambo ritaryoshye cyane ariko bituma uba umuntu utari uwo gukundwa bituma uba umuntu ubishya urukundo ubwo rero biravuga ngo ugiye gukomeza umukunde bisanzwe nta stress nta kwigengesera nta bwoba do kugiye gusubira muri gahunda yawe isanzwe icyo ngicyo ni intambwe ya kabiri isobanura intambwe ya gatatu rero yo uti ni iyihe intambwe ya gatatu igusaba kugira ibintu reka kugira ibintu reka cyane cyane bya bindi byo kumuhuza ku nkeke navugaga wowe ntiwatekerezaga ko ariko abyumva ariko niko biba bimeze niko umusore aba abyumva rekera kumubaza ngo ese urankunda ngo ese uracyankunda koko nka mbere ngo ese ngo kubera iki ngo bisigaye bimeze gute cyangwa se ngo byagenze gute mbese koko wikugira umuntu uri vulnerable wikugira umuntu uteye umuntu uguhoza ku nkeke nyine wa mugani nawe ukumva utajya kwibaza si uyu muntu ameze gute abasore ntabwo bakunda wa mukobwa ufite insecurities wumva adafite umutuzo wumva atari umuntu wo gukundwa koko wumva wa muntu utiyemera wa muntu uhorana pitiye agashaka guhora yerekana yuko
kuba akunzwe yagiriwe imbabazi yagiriwe impuhwe ntabwo ukunzwe kuko wagiriwe imbabazi ntabwo ukunzwe kuko wagiriwe impuhwe ukunzwe kubera ko uyu muntu yagukunze kandi kubera ko urukundo ruryoha hari ibintu byiza bimubaho umubiri urishimira nezerewe kubera yuko agukunda bifate gutyo rero bifate nk'ibintu bimushimishije kandi nk'ibintu byiza cyane kuri we wibifata nk'aho ari ko kugira impuhwe ntabwo ukundana n'umuntu kubera kuri kumugirira impuhwe ibyo rero byo guhora umubaza niba koko yumva ari sûr kare wowe muri gukunda na koko niba koko akigukunda nka mbere cyangwa se niba yumva koko akunda koko ibyo bibazo nk'ibyo bireke ahubwo wowe komeza gutwara nk'umuntu ukunzwe komeza gutwara nka wa muntu akunda kandi wa muntu yahisemo kuko ufite ibintu nyine by'agaciro yakubonyemo biruta iby'abandi yari guhitamo wimwereka rero ko uhangayitse wimwereka ko ufite ubwoba bwo ko yagusiga subira mu buzima bwawe busanzwe muri kwa kwezi wamuhaye ko kwisubiraho muri make kwa kwezi wamuhaye ko kwisubiraho niko kwezi kwawe nawe ko kwisubiraho cyangwa se ko kureka kwitwara nk'umuntu uhora hangayitse ahubwo bitware nk'umuntu mwiza wa muntu yakunze mbere nyine wa muntu yasanze ari alaise nta kibazo afite wa muntu nyine wari mu bihe byawe byiza nyine byawe none ibyo numbasha kubikora uzaba ukoze ikintu gikomeye cyane uzaba usigaje kujya ku kindi kintu gikomeye cya kane uragomba nyine kumuha umwanya wo kwisubiraho kugira ngo umwanya wo kwisubiraho rero bikore ute ureka gukora bya bindi byose watangizaga reka gukora bya bindi byose watangizaga nanabyite ngo reka kumwiruka inyuma kuko we ahita bibona nk'aho uri kumwiruka inyuma nk'aho uri kumutesha umutwe reka gukomeza kumutesha umutwe no kumwiruka inyuma bisobanura ngo mureka akora akazi ke yagombaga gukora muri uyu mubano muri uru rukundo yari afite inshingano zo kuba ari utanga keya z'amagambo zo kwandikirana zo guhamagarana zo kugusohokana zo kuguproposa utuntu n'utundi muha umwanya rero iyo nshingano ye ayigaragaze ko ayishoboye kuyikora kandi kwa kwezi ni gushyira iyo nshingano atayishoboye nyine atahinduye ngo atangire ayikore uzamenye ngo nyine uyu muntu ntabwo nyine akikwiyumvamo umenye ngo igihe cyo kurekura kizaba kigeze hari igihe biba ngombwa yuko urekuraho kugira ngo ugume mu bintu bidashoboka bisobanura iki rero kumuha uyu mwanya wo kugira ngo akore inshingano ze birasobanura ngo wowe reka kongera kumuhamagara utegereze ko bari buguhamagara kandi ntabwo uhamagara umwitabe kandi umwitabe ni umutima mwiza ntumubaze ngo kuki watinze kumpamagara ntumubaze ibintu byinshi ahubwo we naguhamagara atangira kukubwira ati kuki utaherukaga kumpamagara umubwire uti none se wowe kutari warigeze umpamagara muri blague ariko mukomeze mwiganirire umwereke umutima mwiza kandi umwereke ko ntacyo bigutwaye azahita atangira kukwibazaho avuga ati ni gute ni gute anezerewe ni gute ameze neza bitangire nawe kumuhangayikisha kumutera ubwoba bitume yumva yuko nataguhamagara akabona koko araguhamagaye uramusubije kandi umusubije utuje useka nta bintu uri kumwakiza byinshi ahita yongera akamara undi munsi akabona ntumuhamagaye agahita yongera akaguhamagara za nshingano zo zigahita zitangira kongera kugaruka inshingano ze akazikora muha umwanya rero wo kuzikora wowe wamuhamagaraga buri kanya bigatuma atabona igihe nawe yabitangiriza kandi ukinubira ko atajya guhamagara ko ari wowe umuhamagara gusa kandi ari uko nyine utigeze umuha uwo mwanya wimwandikira buri gitondo buri munsi ngo abe ari wowe utangira umubwira ngo bonjour waramutse umeze ute shu switi ibiki n'ibiki wimwandikira mureke nyine nawe noneho umuhe wa mwanya w'uko utigeze uvuga bonjour ntiwigeze uvuga mwaramutse noneho nawe abone uko yumva ko agomba kukubwira iyo mwaramutse uyu munsi ari buyitegereza yibure kuko yari ategereje yuko ari wowe uhora uyivuga icyo gihe nayitegereza akayibura byanze bikunze ejo niwe uzayivuga cyangwa se nanone uyu munsi n'ejo nayitegereza akayibura ejo bundi azayivuga niyo mpamvu ndakubwiye ngo muhe ukwezi ni kunini cyane n'ibyumweru bibiri birashoboka ko yaba yahinduye kuko ntabwo wavuga ngo njye ni ntamwandikira ngo aramara iminsi itatu nawe atanyandikira icyo gihe yaba yarabivuyemo agatinya kukubwira ko yabivuyemo nuko byaba bimeze kandi icyo gihe waba usabwe gukora iki kubyakira ariko mu gihe cyose atabivuyemo mu gihe cyose agishaka ko mujya mu rukundo muhe wa mwanya wo kugira ngo bigaragaze ko urukundo rurimo kandi koko akirurimo neza kandi karwishimiye muri uku rero kuguhamagara muri uku kukwandikira uhita wirukangira kuri telefone uhita ujya kuyisubiza uhita wirukangira kuri telefone uhita ujya kumusubiza ubutumwa cyangwa se guhita witaba fata igihe cyawe niba ari ugusona nyine nisone uyifate witonze witabe niba ari kukwandikira arakwandikiye ubutumwa niba ububonye uri bizi ukomeze ukora ibyo wakoraga hanyuma numara uri koza amasahani tuvuge wikwihanagura
intoki vuba nguhita usubiza message ngo yeye usange ibintu byakaze yozu yarangize witonze nurangiza umusubize ufata igihe cyawe witonze kandi umusubize ibintu bitarimo umubabaro bitarimo rankine bitarimo kubona kwa murakariye ibintu nyine byiza cyane nyine bibereye abantu bakundana icyo gihe nawe aragira akisubiza kuri gahunda. Hanyuma inama ya nyuma nakugira muri ibi bihe wamaze kumuhabye kugira ngo yisubireho ariko nanakugira ni inama nziza ugomba no gukomerezaho no mu bihe byose bisigaye. Mu Kinyarwanda turavuga ngo wigize agateba yorivu. Doko wikwigira agatebo ngo yorivu. Ntabwo uri agatebo, wikwigira agatebo. Si byo wishaka kuyorivu rero. Mu yandi magambo uri umuntu w'agaciro gakomeye. Nari namaze kubivuga ariko noneho itware nk'umuntu w'agaciro gakomeye. Umwereka kuri umuntu wo kurwanirwa, umwereke kuri umuntu wo guhakeya, umwereke kuri umuntu wo gusigasira kugira ngo atazamuvaho kugira ngo atazamucika. Hanyuma kandi umwereke ko mu rukundo ufite nawe ibyo ukeneye, donc uko ibyo ukeneye bihambaye. Uri umuntu ufite indangagaciro zihambaye, uri umuntu udapfa kujya munsi y'ibirenge by'umuntu uko wiboneye kose. Ifate rero kwa wa muntu ufite agaciro. Icyo gihe nawe biramushimisha cyane kubona ko afite umukunzi ufite agaciro umeze gutyo, wa muntu utari cheap. Wikwigira cheap rero, wikwigira agatebo kuko nuwigira agatebo arakuyoresha ivu, wikwemera kuyora ivu. Cyanyuma wenda ushobora kumbwira ati ese ibyo wabikora gute, akenshi bya bindi bine byose namaze kuvuga bya mbere bihita byerekana yuko uri wa muntu ufite agaciro. Kwa kudashika kuhora wiruka mu nyuma y'umuntu, kwa kudahora urira ngo ese ngaragukunda kuko ngo ari gukora urukundo ruke, kwa kudahora urira cyangwa se uhangayitse cyangwa utukana ngo kuki udaheruka kumpamagara, ibyo ngibyo byose byerekana ko uri umuntu wiyubashye, uri umuntu ufite agaciro kandi kuri umuntu ukwiriye kwitabwaho kurenzaho kugira ngo ubashe kugumanwa, ubashe kuguma muri rwa rukundo. Ese ibyo ngibyo uzabishobora? Ndakubwiza ukuri nubishobora, hari ikintu kinini cyane kizahinduka kandi ndakubwiye ngo uzambwire ukuntu koko bya bintu byahindutse.